nayo rw'icyenzuranyo uyu mupolisi kazuvugwa muri izi nyandiko wandise n'umuzukuru wanjye ni nawurega ngo ni umuhanga ni nawe uregera abo banye na wabo n'umupolisi ni ujyana n'abapolisi mu muhanga afite inyenyeri n'amashuri n'ibyo yamwigishije ibyo yatanze wabo ntacyo bari bafite amahoro y'Imana mu mwese mwese mu gukurikira BTM TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ngushimire wowe wamaze gukanda subscribe utarayikanda niko kanya keza ko kugira ngo yikande ubundi amakuru n'ibiganiro tugutegurira ujye ubibona bikimara kujya ku rukuta rwacu ndi Ndahiro Valence Papi nkuko bisanzwe kuri uyu munsi ndi mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama akagari na Kacyugaro umudugudu wa Kayenzi nasuye umusaza rwose uvuga ko yitwa Gakwaya Zakaria ageze mu zabukuru avuga ko ahangayikishijwe cyane bikomeye nuko arimo gushaka kuzungurwa mu mitungo ye yashatse agifite ingufu akaba ashaka kuyizungurwamo n'abana be batatu ndetse byihishwe inyuma n'umwuzukuru we avuga kuri muri polisi y'u Rwanda n'abatindiye ku miterere y'iki kibazo murabona impapuro mfite imbere yanjye ni impapuro zitandukanye yagiye yandikira abayobozi harimo urwandikiye akarere ka Bugesera harimo n'urwandiko yandikiye rurerure rugizwe na page eshatu yandikiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ngo kuko ari we wo kumurenganura kucyo yita karengane umusaza Gakwaya yagiye akorerwa tabatindiye rero munyemerere twakire umusaza kugira ngo hagire byinshi atubwira ku miterere y'iki kibazo nicyo yifuza no kuba yaranditse urwandiko arwandikiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ariko niro mugereho umusaza tuguhaye ikaze amahoro y'Imana amahoro ariko buhoro buhoro ni buhoro harabura iki njyewe naburanye n'abana nabyaye barapfuye abenshi barapfuye hapfuye 19 umugore asabuka abakobwa batatu bagiye Uganda bagiye Uganda ko bagaruka bandeka ngo nimba mutungo wa nyina nta mutungo ufite babwira ko bonyine umutungo mfite ari uwanjye atari we bagomba kunzungura ngomba kuzungurwa na nyina none nyina yarapfuye ntigewe ndahari muze njye kuhaha iminani mbahe iminani mbaha bose mbubakira ingo mbaha miliyoni 36 n'enye bagaje cumi n'umwe ubwo nizo nabahaye umuntu agiye agurisha ikibanza miliyoni 6 kandi mwubakira n'inzu uwundega afite inzu muri afite inzu hariya twamwubakiye mu Mutara inzu ya miliyoni 16 akaba yarubakiwe n'ikigega navuze ko basaza abo bapfuye noneho urwo baramwubakira abirengaho aragaruka ajya kurega abacamanza baraca imanza barambwira ngo nishake avuka ntaho bitanditse mu buyobozi mu kagari mu murenge ku karere mbese aho si inkiko zose bamwe basenya amazu abandi babaho ngaho ashegeraha bamutiza urugo rwanjye ruri hepfo hariya nubatsemo ingo ebyiri ariko ikimbaje no kujya mu bintu byinshi ndabazwa n'umuntu yarabatsinze noneho inkiko zica imanza noneho haza amarangiza arubanza bajyana ku murenge ubu noneho hari undi muntu washyizemo ngo ikimbirane ukora muri solisi sinigeze ngura nawe simuzi arishyizemo abantu babaze kumbarira amafaranga miliyoni 9 zahasigaye
bamaze kusimbarira araza agashyira itandamo ajya ku murenge gisubiye ku murenge bati ubu butaka terekada dore harimo itandamo subirayo nkaba naraguza n'abantu bageze kuri 30 cyangwa 40 bagura ubutaka bwawe bwari bwinshi kuko nubwo naguriye abasaza babo basaza babo barapfuye n'abagore babo n'abana babo abaryiro kuko agenyine mu rufunzo aya mazu barayafunga bafunga ni mbese byose n'umubiri wanjye barawufunze mbaho ngaho nta muriro ufite reka ahubwo nishwe n'inzara ntunzwe n'abaturage bamwe bari aha ngaha murababaza ni ugusabiriza najya ahantu bati ntabyo tuguha ese izi ngorane ni iziki ntayo ibintu byanjye baranyishe ese ko natsinze igituma umurenge agundira ibyo bintu ntibabaze n'uwo muntu ngo bampamagare mbabwire ko uwo muntu ntamuzi ntigeze ngura nawe ahubwo bagafunga ibintu byanjye ndashaka kwicwa n'inzara nta kindi ngarukire naho ngaho none mwantabara mukabivuga mukabaza umurenge se ko utabizi mukabaza se akarere ko katabizi mukabaza inkiko se ko zitabizi nkayoberwa icyo nzira rero uyu mupolisi kazi uvugwa muri izi nyandiko wanditse ni umwuzukuru wanjye ni nawe urega ngo ni umuhanga ni nawe uregera abo ba nyina wabo nyina wabo umwe harya akora iki ni umupolisi ni ujyana n'abapolisi mu mahanga afite inyenyeri n'amashuri n'ibyo bayamwigishije igihe yatanze iwabo ntacyo bari bafite hari n'undi ukora muri sako zo mu ruhengeri yabanje gukora muri sako z'i Rwamagana yararangije ari mu universite ya kane cyangwa yararangije ahari n'itegeka za sako zo mu ruhengeri ngababanyishe hari ibarwa wandikiye nyakubahwa perezida wa repubulika narayanditse nzishyira ku murenge nzishyira ku karere izindi bazijyana no mu rukiko ese ubonekisha inyuma yabyo ni iki umusaza ikisha inyuma yabyo ni umurenge utanga ibyanjye kandi narabitsindiye ngo bigende bite se badashaka kubiguha kugira ngo baragira ngo upfe babone nyine uwo mukobwa aragenda agashyiramo itandamo uwo nguwo nyine uri hariya bacumbikiye mu nzu yabibwira umurenge nkumva ngo ntabyo tuguha dore bashyizemo itandamo iyi niba isorisi nayo sinyizi isorisi ni igiki se ubundi ifite umuyobozi wayo ni uko nibagiye izina rye gakwandi ni uko bate gakwandi yashyizemo itandamo gakwandi simuzi n'iryo tandama sindizi itandama ni igiki nzi ko itandama ari inka yakitse bakayikoramo icyandamo nangwa se umugore wenda kubyara agakika nibwo nzi ko ari itandama ubwo yashyizemo inzitizi ahari itandama mu butaka se ntabwo ibyo ari byo ni ugutandamira imyanzuro bibaho mu nkiko ahari none ngibyo byanjye nkaba nifuza ko mwambariza umurenge akagari se ko katabizi mukabambariza n'uwo mugabo bakambwira iryo tandama yashyizemo niba hari icyo naguze nawe ibyo nta bindi bakabaza n'abantu icyifuzo cyawe kuri ubu ngubu icyifuzo ndagira ngo mbone ibyanjye nkiri ubu butindi mfite mbone n'iki ntunga abaturage no gutumwa n'abaturage noneho nabone ibyanjye ahubwo nabo bana bashaka bakaza tugaturana bakaba nsabye imbabazi nabaha kuko nababyaye ariko nta kindi kintu ntekereza kindi murabona ingano yanjye mfite imyaka 90 abo mwaguze se twaguze barahari bakabura rero aho baca kubera iyo tandama nyine kandi bakaba barengana kandi hari igihe ushobora gupfa ibyo bintu byabo bigahera abantu ngo barazira ubusa nanjye ndazira ubundi ese ubona ubuyobozi hari ruswa zaba zibirimo ku buryo ukeka ko ariyo mpamvu hari umuntu wigeze kubaka yubaka hari ibintu bajya baza bakanshuka ngo nimba sinyire abandi bakaza bakambwira bati ntugire wowe sinyira hari uwo nasinyiye ntabwo nigeze ngura nawe nta n'agapapuro afite ariko ubu yubatsemo inzu hari undi
w'umunyamurenge nawe yubatse n'inzu kandi igipapuro cyaravuye mu rukiko ngibyo byagakwaye uko ntubimeze bivuze ngo uragurwa eh bivuze ngo uragurwa mu butegetsi birashoboka kuko njyayo bakambwira bati barabahamagara babahamagara ntibaze kandi n'ubwo buyobozi ntibubigeme cyose ni umurenge ni wunyishe nabi ni umurenge n'uwo mugabo n'abana banjye bo bategereje ko mfa nkicwa n'iyo nzara nkapfa nabi bo bakasigara bari mu byapa niba bazabigabana nawe ari simbizi ko batabiruhese we ntibazabiryaniramo nabi ahubwo ababiguze nibo bambabaza cyane kandi nubatse maya mazu kandi amafaranga yabo niyo yakomeje kuntunga hari n'amafaranga bagiye bampa makeya ariko noneho navuga nti mubakorera imitasiyo noneho nanjye mbona ntunga reka da ntibabikore ubu butaka ntabikore mwambariza w'ubutaka mukambariza igisifu w'umurenge ngaho wanditse ibarwa uzigenyera perezida wa repubulika ariko ntiyamugezeho kugeza kuri buri kumwe n'itangazamakuru ubutumwa kuri perezida wa repubulika ni ubuhe nuko mwamfasha mwebwe mukabimubwira inde perezida akaba ari undenganuro kuko byarabenze cyane ihangane izi manzu zimazemo igihe kingana iki umusaza gakwaye zatangiye aba impunzi zihuguka njye nari mu Rwanda bamwe barahangaha ndetse hari n'ibyo bagiye bapfa kwandika hari uwari wararwaye mu mutwe yavuye Uganda arwaye mu mutwe bagiye kumwandika ngo yarareze kandi ntabwo yareze yarega atariho dore umwe ngo uriya ndetse muri hariya ubwo ni uwo mwuzukuru wanjye ni wowe ubica bivuze ngo umwuzukuru wawe yitwaza ko ari umupolisi akaza kubuza amahoro ni umuntu wamujije amahoro hirya no hino cyane yitwa nde yitwa nisha umukobwa wangaruye yitwa nde yaburesi yande hano mu nyandiko hari urwanda mu rwandiko wari wandikiye perezida wa repubulika gusaba kurenganurwa nyakubahwa wa perezida wa repubulika urwandiko wari warwanditse tariki 15 mu kwezi kwa kane muri 2019 waravuga guti nyakubahwa perezida wa repubulika ndi umusaza w'imyaka 88 y'amavuko kuri ubu ngubu nyine wabaze kugira 90 mbandikiye iyi baruwa ngo mbamenyeshe ibibazo maranye imyaka myinshi byambujije umutekano mu mpande zose z'ubuzima nkaba mbiterwa n'abana banjye nabyaye bashaka kunzungura kandi nkiriho bafatanyije n'umwuzukuru wanjye uri muri polisi y'u Rwanda witwa Ingabire Laurencia uzwi ku izina rya Bebe na Bebe yitwa Bebe Bebe niko bamwise akiri uruhinja ni ndanjye wabigishije amashuri ahubwo nawe wabishyiriye amashuri ibi ubifata ute ko bimeze nka bya bindi ngo abo umwami yakamiye amata bamwima amashyi none nawe abo uhareze cyangwa se abuzukuru bawe uvuga wishyiriye amashuri akaba aribo bakujujubije ni abo ngabo ko ari batatu urayuti nabo ngabo ko ari batatu ariko navuga babiri ariko mu nyandiko mu rukiko n'uyu bamushyizemo kandi n'ubu ntarakira bahora bamutera ishinge ajya indera afite umukobwa w'umuteza inshinge ntabwo ibyo babikiza atabizi urega ni yitwa Aneti nawe ni we Aneti ni umukobwa wawe ni nawe ubica ni nawe mbuza no kugurisha ni nawe ubana n'abayobozi mbese umuyobozi wa mbere wagiye hamaze kugenda niba ari batatu ariko hagati bimuriye imusenyi niwe wabiciye cyane
Gitifu. Gitifu. Yitwa nde? Mukantwari. Gitifu Mukantwari. Urya ni abanyise nabi. Yayoboraga uyu murenge wa Ntarama. Kuko yarampamagaraga ati gatindiga kwa pikanyubira. Gatindiga kwa pikanyubira. Ndigatindi nte mwakagira Imana. Ariko wahatswe nandi nkavugwa uwo mpatsi. No muntu bitwa twatwa bwa bushako bwa rutambuka. Kwagira fije ka kimanuka cya kigeri. Ubwo ni kumayaga urutemi. Ngo umuntu wandeze. Bacu batariho. Hello ngo katindi. Uyu muntu ntukangana nya aramonki. Ubona impamvu zo kugutuka gutyo yarabiterwaga ni iki? Simbizi. Nabo niba babakobwa ibyo shaka ntabwo mbizi. Nize amahirwe baramuhindura. Imana imuhuraho. Gitifu uriho ubu ngubu se we yari cyo yagufashije. Meya wa karere yari cyo yagufashije. Reka da ahubwo yabaye nk'utera imbuto. Imbuto yateye ntiyaramize. Ni wa kagariye. Najya kurega nti dore abangize batya ngo ni abana bawe gusa ngataha nkikingirana mu nzu. So Musaza, reka turebe ko twakora ubuvugizi. Umuntu wamfashije dore n'ubu yitwa nakubwira uretse ko mutwumva ati tukurarira. Urakoze. Aba mwaguze bose ntabwo bakujyana mu nkiko? Oya, ahubwo bagerageza kumfasha bikabananira bakaburaho baca umurenge uko bahakanira nabo. Ariko undi muntu ndetse ubirimo cyane ni uriya w'ubutaka wo ku murenge, ni nawe uzana ibyo akadusubizayo. Sinzi uko arebera mu kintu cy'indorerwamo ngo dukore imisi ngataha. Byatumye tujya kureba umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Ntarama, Uwamugira Marita, avuga ko ikibazo cy'uyu musaza bakizi muri ubu buryo. Gakwaya Zakari ni umuturage wacu mu murenge wa Ntarama, afite ikibazo cy'ubutaka kandi yagiye akitugezaho koko mu bihe bitandukanye. Afitanye ikibazo n'abakobwa, abana be yabahaye isambu, amaze kubaha isambu Gakwaya aza gusubira inyuma arayigurisha kandi yarayibahaye, bavuga ko yayibahaye nk'umunani kuko yari afite umugore wa mbere aza kwitaba Imana ariko asigarana abana bakuru, aza gushaka n'undi mugore. Muri icyo gihe rero yashakaga umugore wa kabiri, abana ba mbere baje gushaka uburenganzira bwabo ku mutungo wari uwa nyina. Bavuga ko Gakwaya yabahaye isambu, abahaye isambu rero arahindukira arayigurisha. Icyo gihe byagiye mu nkiko, Gakwaya aratsinda, abakobwa barajurira, bigera no mu rukiko rukuru. Ubu amakuru dufite yavuba haje kujyamo itambama kubera ko Gakwaya yari yaragiye agurisha kandi agagurisha ubutaka buri mu manza, biba ngombwa ko abana be bashyiramo itambama kuko bari bakiburana. Ubu rero amakuru yavuba duheruka bigeze mu rukiko rukuru nuko Gakwaya yatsinze, hakaba hategereje kurangizwa urubanza, ndumva dosiye ye ifitwe n'umuhesha w'inkiko w'umwuga. Gusa ashimangira ko nubwo aba bakobwa mu nkiko bari barajuriye nabwo ngo baje gutsindwa, ikibazo cyabayeho ari uko umuhesha w'inkiko atari yajya gusubiza uyu musaza imitungo ye. Byarabaye rero itambama rijyamo, hanyuma baraburana. Ubwo hagaragaye rero watsinze none ufite uburenganzira ku butaka, kizakurikiraho ni ukurebwa ngo ese umwe waguze yaguze nande, yaguze na Gakwaya cyangwa yaguze n'umukobwa we. Naba yaraguze n'umukobwa we, azaba yaraguze n'umuntu udafitiye uburenganzira umutungo wagurishijwe. Naba yaraguze na Gakwaya, Gakwaya azamukorera mitasiyo nk'ibisanzwe. Icyo twabwira rero aba baguze mu butaka, twabasaba kwihangana. N'ubundi barihanganye, ubu noneho ukuri kwagiye hagaragara, ubutaka bwabonye nyirabwo bagiye gukorerwa mitasiyo nk'uko amategeko abiteganya. Noneho tuvuga ngo ubutaka burava kuri Gakwaya bwandikwe ku muntu runaka wabuze. Ibyemezo by'ubujurire byarasohotse? Byarasohotse. Uwatsinze ni nde? Uwatsinze ni Gakwaya. Ku murongo wa telefone twifuje kuvugana n'uyu mwuzukuru w'uyu musaza Gakwaya Zakariya, Ingabire Laurentia, uzwi ku izina rya Bebe, atunga agatoki ko kuba ari muri polisi y'u Rwanda ari kimwe mu byo yitwaza mu gushaka kumuvutsa uburenganzira mu mitungo ye,
kuri telefone nitwabasha kumubona ubwo aragira icyo dusobanura kubijyanye nibyo uyu musaza ari nawe sekuru umushyira mu majwi amuvugaho tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataka hakwibazwa impamvu z'imanza zatangiye uyu musaza akaba atsindira imitungo ye ntayihabwe ukabusanga koko hari icyaba kibyihisha inyuma gituma atarenganurwa ari nayo mpamvu atakambiranya kuba wa perezida wa repubulika BTN TV mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera ndindahiro Valence Papi.